ni igice cya kabiri cy'ikiganiro ingoma ya Habyarimana Marembera uriya mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na kane magana cyenda mirongo cyenda abanditsi n'abatugejeho ibitekerezo byabo ku kiganiro cy'ubushize bakoresheje inyandiko cyangwa se ubundi buryo. Felix Felicien Gatabazi rero nk'uko twatangiye tubivuga ikaba ari iyo nkuru mu byo turi bubibagezeho uno munsi. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe wakibateguriye, mukaba muri kumwe kandi n'abandi batumirwa babiri musanzwe muzi neza basanzwe bakibagezaho musanzwe mushima, aribo Bwana Eugene Ndahayo na Nkiko Nsengimana, bombi bakaba bari mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, ndetse Eugene Ndahayo akaba yibereye perezida wa kabiri vice president, mu gihe Nkiko Nsengimana ari umukuru komiseri ushinzwe itegeko nshinga n'igenamigambi muri komite nshingwabikorwa. Nagira ngo rero bavandimwe niba muriho munyumva neza, reka ndebe ko nafungura mikoro Eugene ndetse na Nkiko ndamuruzi. Eugene reka ndebe neza ko namubona, nabona Eugene nawe ndamubonye. Reka Eugene maze kugufungura mikoro, ndakubonye maze kugufungura mikoro. Nagira ngo rero ubanze ufate ijambo usuhuze abakunzi ba radiyo Ishakwe, noneho na Nkiko akurikiraho n'abasuhuze, none tubone gutangira ikiganiro. Ijambo ni ryawe Eugene. Urakoze Joseph, nanjye ndagushubuje kandi nkwifurije umunsi mukuru mwiza wa bazina bawe. Ndagushuje kandi ndagushimiye mu mwanya wawe babo dusangiye wacu mutagatifu. Nayo byari byo tu. Ubwo ndasuhuza na mugenzi wanjye Nkiko dufatanya kubagezaho ibiganiro komera. Numvise Joseph atangiza iki kiganiro kandi n'ubushize niko byagenze, yakoze rabusisi avuga ngo ni radiyo Ishakwe ivugira i Kigali. Nagira ngo iyo rabusisi rwose isohore vuba cyane rwose, dutangire kuvugira i Kigali. Kigali yo rwose buri kanya tuzavuga i Kigali. Yego. Kubera ko rwose nibiduhame tutangire kuvugira i Kigali, kubera ko abanyarwanda barambiwe kuba impunzi muri bihugu byo hanze, cyane cyane n'abari muri Afurika, kubera ko bari mu kaga, ndetse n'abanyarwanda nabo barambiwe buriya butegetsi bubahoza ku nkeke, buhora bubica, buhora bubambura ibyabo, bubicisha inzara, ndetse nyine bamwe bakanabafunga. Ntabwo ari bamwe, ni benshi barafunze. Hari n'abandi bahohoterwa buri munsi. Nta munsi w'ubusa ku banyarwanda, bose bari mu kangaratete, barifuza ko ubu butegetsi rwose busezererwa, hakajyaho ubutegetsi bwizihiye abanyarwanda, cyane cyane ko abenshi bamaze kubona ko ibintu bigomba guhinduka cyane kandi bigahinduka mu buryo bwiza, kubera ko bafite experience, bafite amateka yacu atwereka ko buri gihe duhora mu miborogo. Akaba ari ngombwa rero ko iyo miborogo irangira abanyarwanda aho bakabaho mu mudendezo. Nkaba rero mboneyeho gusuhuza abanyarwanda bari hanze, abanyarwanda bari mu gihugu, abanyarwanda abumva ururimi rw'ikinyarwanda kandi bakunze kudukurikira kuri radiyo yacu, bose ndabashuhuje. Ndizera ko baduteze amatwi, abatabishoboye uyu munsi bakazashobora gukurikirana ku bundi buryo iki kiganiro tugiye kubagezaho. Murakoze. Urakoze cyane Eugene, ndagushimiye rwose. Nkiko nakumvise, nanakumvise. Ijambo ni ryawe. Urakoze. Ubwo ugira umunsi mwiza. Ntabwo urakoze cyane. Niba wari wumvise ibyo. Mukomere. Ubwo rwose nanjye ndagira ngo
nongere nsuhuze abarwanashyaka b'Ishakwe, abakunda u Rwanda, abakunda abanyarwanda, abavuga ikinyarwanda, abakunda Afurika. Ubu nizere yuko iki kiganiro kiza kubanogera, akaba ari ngira ngo rero rwose nongere mbashimire ibyo mugenda mutugezaho mutubwira iyo mumaze kumva ibiganiro byacu. Ubwo rero twumvise ntabwo mwari mwaturambirwa cyane, ariko ntimuturambirwe kuko turacyafite byinshi dushaka kuzabagezaho. Murakarama. urakoze cyane nkiko, urakoze cyane kandi no gushimira abantu ku bwinshi bamaze iminsi batugezaho ibitekerezo, ibitwibutsa ibintu bimwe na bimwe, ibitwuzuza, ndetse ndaza gutangira nkosora gatoya ku ncamake nari natanze kuri Aferi Gatabazi, kuko umuntu waduhaye inkuru wayikurikiraniye hafi cyane yaravuze ati ahantu mwakosheje, nako ahantu igihe nakosheje kuko n'igihe watanze incamake ngiramwo amakosa nka rimwe cyangwa abiri, nza gukosora mu gutangira. Nabikoze ku rubuga rwanjye rwa Facebook, ariko ubu mu kanya ndabikora kuri radiyo. Tugereho gukomeza ikiganiro dutangiye, tumaze igihe turimo ingoma ya Habyarimana mu marembera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na kane, mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda. Turaza kwibanda kuri Aferi Felicien Gatabazi, ariko si yonyine, turaza kuvuga n'izindi nyuma yayo, kuko icyo kiganiro mu by'ukuri ni ikiganiro kiri gishamikiye nako kigizwe n'ingingo zirindwi z'ingenzi nza kwibutsa mu kanya. Iki gice rero cya kabiri cy'ikiganiro ingoma ya Habyarimana mu marembera, abanditsi n'abatugejeho ibitekerezo byabo. Iki kiganiro twari twagitangiye ubushize tariki ya 14 z'ukwa gatatu 2018. noneho tuza kugira ingorane za tekinike, tugize ingorane za tekinike tubararikira kugikomeza uno munsi, none kuko twasezeranye niko tugiye kukibagezaho uno munsi kuwa mbere. Tugiye rero tugiye gukomeza ya Aferi Gatabazi twari twatangiriye, ariko nongeye byutse tutibagiwe n'izindi. Twibutse ko kino kiganiro gishamikiye kuri no nsanganyamatsiko ni izihe mpamvu zatumye ubutegetsi bw'abahutu, ubutegetsi bwa repubulika busenyuka butarengeje imyaka 32 mu gihe ubwo abatutsi bwa Cyaminyiginya bwo bwageze ku myaka irenga 400. Ibyo rwose nzajya mpora mbyibutsa kugira ngo tutabyibagirwa. Ibi rero ni ibigize mu by'ukuri icyo kiganiro tumaze amezi tubakorera. Ndetse nibutse ko ku itariki ya 27 z'ukwa kabiri umwaka wa 2018 ubwo twateruraga kino kiganiro ku ngoma ya Habyarimana mu marembera, ubwo twagiteruraga twaganiriye ku byaranze ayo marembera, twibanda kuri ibi bintu bikurikira, twifashisha nyine ahanini ibyo tuzi nk'abantu bari bakuru icyo gihe, ndetse bari no mu rwego rwo kuba babimenya banabyumva. Twifashishije ibyo tuzi. None rero guhera kuri ya tariki ya 14 ni ukuvuga ubushize, hashize iminsi 5, twatangiye no kwifashisha abanditsi, kwifashisha abanditsi n'abandi batangabuhamya batwandikiye cyangwa babivuze mu buryo bunyuranye. Aha natanga urugero tunashima ikitangazamakuru Ikondera, tunashima cyane Twagiramungu Faustin wavuze ko ari imurori ku mugani w'icyo gitangazamakuru, akatubwira byinshi cyane. Nk'uko tugiye kwibanda kuri Aferi Gatabazi uyu munsi, ubushize tukaba twararibanze cyane kuri ubwo buhamya bwa Faustin Twagiramungu bw'iminota irenga 9 gatoya, aho nyine yavugaga ukuntu ibintu byari bimeze nabi mu byerekeye iby'irondakoko, nako by'irondakarere n'iyemwe n'irondakoko ntacyo nibeshyeho, ariko agatinda ku kuntu Habyarimana n'ibyegera bye bafashije cyane Museveni mu ntambara ye, kandi bari baraburiwe na Obote. Ubwo buhamya rero bwa Faustin Twagiramungu bukaba atari ubuhamya bw'ibyo yumvise, ni ubuhamya bw'ibyavuzwe ahibereye. Obote akabivuga ahibereye ari kumwe na Habyarimana, bariho bacuruza nyine, bari mu bintu by'ibikorwa by'ubucuruzi. Habyarimana mu bikorwa umuntu yakwita by'ubucuruzi bw'intwaro, hamwe n'uwageze akamukura ari we Museveni afatanyije n'abariya muri FPRDMI.
ni izihe ngingo rero zirindwi tumaze iminsi tuganiraho, bityo tukaba twifashisha abo batangabuhamya bose ndetse n'abanditsi. Reka nzibutse izo ngingo zirindwi. Twavuze ku ifungwa rya Gatabazi mu mwaka w'1944 byatumye leta y'amajyepfo itangira kurwanya ku mugaragaro ubutegetsi. Niyo ngingo ya mbere rwose twibanzeho, ariko ubu noneho tugiye nyine kwifashisha uwo mutangabuhamya ukomeye cyane nk'uko namwe muza kubyiyumvira. Noneho tubitindeho twumve ndetse n'isano nk'uko natwe twagiye tubivuga, ariko nawe ubwe arakora analize, arakora isesengura ryerekana isano ry'iyaferi Gatabazi n'ibyakurikiyeho mu byatumye nyine ayo marembera yitwa amarembera nk'uko tubivuga uno munsi. Ingingo ya kabiri muri izo zirindwi nyine tumaze iminsi twibandaho muri ayo marembera harimo n'urupfu rwa Musenyeri Bigirumwami muri 1946. Musenyeri Bigirumwami akaba nyine yari amaboko akomeye ya Habyarimana nk'uko twabibonye. Harimo gufasha Museveni mu ntambara byabaye nko kwisenyeraho inzu. Ibyo nabyo tukaba tubibone muri iyo analize yavuze muri aferi Gatabazi, kuko bifite icyo bihuriyeho cya hafi cyane nk'uko twabivuze, ariko turongera tubyumve. Harimo iyicwa rya Mayuya ryasenye Ubushiru. Mayuya akaba yari umuntu Habyarimana yakundaga cyane, yumvagamo umuntu mu by'ukuri wazamusimbura. Hari n'uwatwandikiye aho ngaho, wenda tuzabiganiraho mu biganiro bitaha, kuko tuzongera tugaruka kuri ibi ngibi byose umunsi tuzaganira ku miterere y'igisirikare umunsi igihe intambara yateye muri 1990, aho tuzahagera. Wenda dushobora kuzagera kuri ubwo buhamya bw'uwo muntu. Simba ufite hano hafi hari umuntu wanyandikiye inbox arandika rwose atubwiye aferi Mayuya, yatubwiye ibintu bimwe na bimwe wenda tutagiye tuvuga, bityo rero nawe tuzamushakira umwanya. Hari itora rya Perezida Habyarimana ryasonze ingoma ye muri 1988. Muri iryo tora habayemo n'itora ry'abadepite, aho naho hariho bihuriye n'iyaferi Gatabazi, kuko mu gucamo kabiri MRND abenshi cyane mu bashyigikiye Gatabazi nabo bakuwe kuri liste, kuko hari hakiri ishyaka rimwe rya MRND. Nabyo byongera kwagura icyobo hagati y'akarere k'amajyaruguru kari kagizwe na prefecture 3 za Ruhengeri, Gisenyi na Byumba n'igice kinini cya Byumba. Ugereranyije n'utundi turere twari dusigaye nuko nka prefecture 7 ntarondora, buri wese arayumva. Ingingo ya gatandatu yindi twagiye twibandaho nayo ugenda usanga hirya no hino muri analize, wenda tuzibitabo twavuzeho, ariko no mu bitabo ntekereza yuko nk'igitabo cya Munyarugerero ndi busabe Eugene Ndahayo kuba yadubwira incamake kuri izo ngingo zirindwi icyo yashoboye kubonamwo. Biri na hose, biri no mu gitabo cya James Gasana, nubwo tutabiboneye umwanya byose wenda tuzana tubigarukaho ku buryo bunyuranye. James Gasana rwose ingingo zose nawe azikora analize, yewe niyo Gatabazi nawe ayifite ubuhamya, ariko cyane cyane turaza kwibanda uyu munsi ku bwongo nyine yatwohereje umuntu akurikiye dosiye hafi. Ingingo ya karindwi nayo ya nyuma mu byahuse nyine mu byaranze ayo marembere y'ingoma ya Habyarimana ni crise économique yahungabanyije ubufatanye hagati yabo mu rwego rwo hejuru ya elite y'abatutsi na Habyarimana. Hakaba byarakuri iyo crise nyine yaranaje no kugaragaramo nyine bikunze kujyana nayo devaluation, itakaza ry'agaciro ry'ifaranga 1988, ariko byumvikane ko iyo crise mu by'ukuri yagaragara kuva muri iyo myaka nyine ya 1980, aho ahangaho umuntu yashyiramo igihe babirara bavuga ku basezeraga nyine ku guverineri ari umuntu wundi w'ikigugu, ariko yari maze nawe kutumvikana neza n'ingoma kubera cyane cyane ibintu by'ubwikubire, ibintu byo gusahura byari bimaze nabyo gukabya, n'ibindi bibazo nyine byagendaga bikura. Turagira ngo rero tudatinze dutangire iyaferi Gatabazi. Mbere yo kugira ngo nsome ubwo butumwa, Eugene Ndahayo wenda hari ikindi wakongeraho wanyunganira kuri ibyo maze kuvuga, mbere yo kugira ngo wenda nsome iyaferi Gatabazi nk'uko twagejejweho n'umuntu dushimira. Urakoze Ngarambe, numvaga nta kindi nakongera kuri iyo ncamake. Nagira ngo ingingo zose wavuze twagiye tuzikomozaho mu biganiro bishize. Nagira ngo rwose wenda tudatinze duhite dufata iyo ngingo, kubera ko ni igika gikomeye cyagaragaje
kujegera kwa MRND, kubera ko nk'uko wari umaze kubivuga ryari ishyaka rimwe rukumbi abanyarwanda bose bakubiyemo, kandi byavugaga ko no mu itegeko nshinga ryarimo ko utashoboraga gukora politike, nta handi washobora gukora politike atari muri MRND. urumva rero ko yaferi ya Gatabazi ubwo abantu batinyukaga ku mugaragaro bagapinga, niko uyu ngubu basigaye babyita, bagapinga ubuyobozi bavuga bati ntibishoboka, ibintu ntabwo mugomba kubikora nk'uko mubyishakiye, nk'uko mubyifuza. Hari amategeko ahari, nubwo ayo mategeko yabaga yarakozwe mu rwego rw'ishyaka rimwe n'umuntu umwe, ariko abantu bari batangiye gushirika ubwoba, batangiye kuvuga, batangiye kuvugira ku mugaragaro, bakanavuga bati aho mutujyana ntabwo ariho, ibintu murimo gukora ntabwo dushobora kubyemera, nyine bamwe bakaba barabizize. Nagira ngo rero rwose duhite tujya kumva ubwo buhamya uwo muntu yatugejejeho, hanyuma wenda bari gutuza gukoraho komantere. urakoze cyane Eugene. Nagira ngo rero ntangire nkosora kuko uwo muntu waduhaye ubuhamya ubushize tariki ya 14 tumaze nyine gukora icyo kiganiro, yaracyumvise yumva ikosa nari nakoze mu ncamake, ararikosora arabinyandikira. Reka rero nabikoze kuri Facebook nk'uko nahise bwakira rwose mbikora kuri Facebook nk'uko natangiye mbivuga. Waduhaye ubuhamya kuri aferi Gatabazi yansabye gukosora ibintu bibiri muri komantere yanjye yo ku itariki ya 14 za kuno kwezi. Yaragize ati bwana Félicien Gatabazi yari afungiye i Kigali muri 1930, ntabwo yari afungiye Butare ku Karubanda nk'uko nabivuze. Icya kabiri yavuze ati interrogatoire za Maneko Nduwayezu zitoteza Gatabazi zabaye yaramaze gukatirwa imyaka 5 y'igifungo. Reka rero noneho twongere tumushimire rwose, noneho mbere yo kugira ngo rwose dusome buno buhamya bwe bwose ntacyo twongeyeho, nta risque zo gukora ikosa, mbere yo kugira ngo tutangire reka nyine tumushimire nyine. Iki kiganiro cyacu ni ikiganiro interactive, ni ukuvuga ko tuba twifuza yuko aho twaba twakosheje, aho twaba twavuze ibintu wenda ku buryo budahagije, nyine bagenzi bacu tugezaho nk'uko nyine nawe yabitugejeho. Twibutse rwose kandi ko kino kiganiro tumaze igihe tubagezaho kigendera ku nsanganyamatsiko ni izihe mpamvu zatumye ubutegetsi bw'abahutu busenyuka butarengeje imyaka 32 mu gihe bw'abatutsi bwo bwarengeje imyaka 400. Ubu rero byabaye kuri Félicien Gatabazi mu gihe kureba ukuntu nabyo byagize ingaruka zikomeye cyane mu byatumye ubwo butegetsi bwa Habyarimana gusenyuka. Ubuhamya n'ubuhamya bw'umuntu wakurikiranye hafi cyane ya feri. Ubwo buhamya burakora, nongere mbisubiye, murakora analize ku kibazo kiganduga cyakomejwe n'iyo feri, kimwe n'ikibazo cy'impunzi, impunzi z'Abagande nako zavuye muri Uganda. Analize kandi irerekana ko twatewe tudatunguwe, natwe ubwacu twari twabivuze, twari twabyerekanye, kurerekana ko twatewe tudatunguwe na Faustin Twagiramungu nyine muri ubuhamya bwe nawe yerekanye ko twatewe tudatunguwe, n'ubuhamya rero burerekana ko twatewe tudatunguwe. Reka tubutangire. Aferi Gatabazi niko yayanditse. Aferi Gatabazi yanditse context mu Kinyarwanda umuntu yavuga uko ibintu byari bimeze icyo gihe. Gatabazi ajya gufungwa yari yaravuye muri guverinoma we na Nzamurambaho, ariko icyo gihe bari abadepite. Ubwo rero kuba batari bakiri muri guverinoma, batangiye gukora akazi kabo k'ubudepite bafite plus de liberté, no kuba bafite ubwisanzure. Ndiho ndasoma plus de liberté, ni yabyanditse gutyo, bafite plus de liberté, nsemuye bafite ubwisanzure kurushaho igihe bari muri guverinoma. Arakomeza agira ati muri iyo nteko harimo na Dr Gafaranga Theoneste, abo ko ari batatu bakaba bari barize mu Bubiligi igihe kimwe, kandi bose bazwiho kutaripfana. Kimwe mu byateye Habyarimana ubwoba ni ukuntu aba bagabo bashoboraga kuvuga rikijyana kandi bakananenga ibitagenda. Urugero,
icyo gihe niho mu nteko bagiye impaka ku itegeko ryashakaga kuzamura amahoro ya duwane mu bintu bikoze muri plastique byose byinjira mu gihugu. Mu by'ukuri ari ukugira ngo Mironko abone monopole ku byo uruganda rwe rwakoraga. Gatabazi niwe wabajije niba Mironko akora za serenge en plastique. No kuvuga ahangaha reka nsobanure serenge en plastique. Serenge ni twa tundi tuba turimo umuti mu rushinge rumwe batera, ka kantu nyine kaba karimo umuti, niko bita serenge. Nyine bakawutera umuntu mu mubiri. Nsubiremo rero, Gatabazi niwe wabajije niba Mironko akora za serenge en plastique, ziri muri plastique, kuko ntabwo zari zikiri mu byuma icyo gihe. Serenge mu by'ukuri twatumizaga mu mahanga zari serenge ziri muri plastique. Noneho rero Gatabazi akabaza ati ese Mironko azanakora za serenge zitera abarwayi muri plastique? Dukomeze. Nyuma aba bagabo baravuyemo, iryo tegeko ryaje gutorwa rinahombya benshi, barimo Configi yari isigaye isaba abaguze konfitire kugarura za po bakoresheje, kuko izo bavanaga hanze zabaga zirusha konfitire igiciro. Ngira ngo za po muzi ko ari ndi nyine twa plastique, icyo gihe nicyo twakoreshwaga bashyiragamo izo za konfitire. Uyu rero mutangabuhamya aravuga ati nyuma abo Bagatabazi n'abandi baravuyemo, ni ukuvuga muri legislature ya 88 iyo twavuze, twagiye tunavuga iryo tegeko ryaratowe nyine ryo guha monopole. Ahandi ndasobanura. Noneho konfitire irahenda ku buryo wasangaga nyine ako gapo ni kandi nyine bashyiramo konfitire igahenze kurusha konfitire ubwayo. Dukomeze. Ndaza kugenda ndasobanura cyeka wenda hansanga hari Igifaransa, ndagenda ndasobanura kuko ubuhamya ni burebure. L'accusation, ukurega, l'accusation kuri Gatabazi. Amafaranga bahayeho avance mu mirimo yagombaga gukorwa, mu babonye iyi avance harimo Kifarma, Hydrobat ya Nzabarinda, uyu wari ufite indege, n'abandi benshi barimo ikamyo ya Madame Gatabazi, ikamyo ya Madame Nyabyenda Boniface, minibus ya Madame Dr Kayihura Vincent. Ikibazo rero cyatangiye cyitwa ko abo bayobozi batatu ba Ministeri ya Affaires Sociales, Ministeri nyine y'imibereho y'abaturage, bahaye ibiraka imiryango yabo. Ahangaha haributsa yuko Gatabazi yari ministre, Nyabyenda directeur general, Kayihura secrétaire general. Arakomeza agira ati, umutangabuhamya akomeza agira ati, twibutse ko amafaranga ya HCR eno aya leta atari aya leta, amafaranga yari aya HCR atari aya leta. Ahashaka kugeza twibutse ko amafaranga yari aya HCR atari aya leta. Ariko mu rubanza Maître Mbonampeka waburaniraga Gatabazi yibukije ko urebye umuhanda wa Kigali Ruhengeri uri muri chantier wasanga amakamyo yarayande. Niko yabajije Maître Mbonampeka. Kubera ko guhana ibyo byari kuba ari ukwirengagiza ko abakiga nabo bihaga ibiraka, bahisemo kuvuga ko izo modoka nta kazi zigeze zikora. Ariko mu rubanza ba nyir'ubwite batanze ikimenyetso simusiga cy'ibaruwa Ministre Muganza wasimbuye Gatabazi yandikiye ba nyir'imodoka azirukana ku kazi. Ibyo bikaba bivuga ko bazirukanye zikora. Izo avance rero zatanzwe ku nama y'umuyobozi wa HCR, umubeninois Fasasi, wababwiye ko ubwo bagiye gukurutira umwaka hagiye kandi hakaba hasagutse amafaranga. Ibyiza ari uko batanga avance kuri prestation aho kugira ngo amafaranga bayasubize nta cyizere ko azagaruka. Inyandiko irakomeza igira iti procédure bafouée et tentative d'intimidation. No kuvuga ko uko ubugenzacyaha bukurikizwa n'ubucamanza nyine ko bitubahirijwe, ndetse ko hanabayeho no kugerageza gukora ikintu umuntu yakwita ko ari nk'iterabwoba. Babanje gushaka Fasasi, no kuvuga directeur wa HCR, babanje gushaka Fasasi ngo abe yavuguruza iyo contexte arabangira. Nyuma batangiye kwiruka ku badepite batera ubwoba ngo bazatore ko immunité ya Gatabazi ivaho.
ubwo rero abashyigikiye Gatabazi nabo bakoraga inama ngo barebe uko bazarwanya ubwo busabe bwo kuvanaho immunity. Muri assemblée inama yari iyobowe na Ntaho Bari wari perezida w'icyo gihe muri mwaka w'1944. Mugemana wari minisitiri wa justice yari yagiye gusobanura ibijyanye n'amategeko. Habaye entorse, ni ukuvuga ko habaye nyine kutubahiriza, habaye entorse nyinshi ku mategeko muri iyo nama yo kuvanaho immunité ya Gatabazi. Izo entorse agiye kuvuga izo arizo. Bifuje ko Gatabazi yasohoka ikibazo cye kikigwa adahari. Nyirubwite yaranze asobanura ko ari depute kimwe nk'abandi, ko ntaho ari buke, ko kandi afite uburenganzira bwo kwisobanura. Entorse ya kabiri ni ukuvuga ikintu nyine kidasobanutse cya kabiri. Entorse ya kabiri barongera bifuza ko we atatora, abasubiza kwa kundi ati ndacyari depute watowe. Entorse ya gatatu bifuje ko bakwiga mode de scrutin, mode yo gutora, kandi itegeko ryaravugaga ko iyo bagiye gutorera ibireba abantu ku giti cyabo itora riba mu ibanga, bulletin secret. Siko byagenze rero, kuko twidora mu kintu, ukuvuga abarenze icya kabiri y'abahari bemeje ko batora amereve bamanitse ukuboko. Entorse ya kane, icyo batabashije guhindura nuko nako Entorse nyine nibyo nyine yerekana byawe aho ngaho nyine uko byagenze. Icyo batabashije guhindura nuko hagomba 2/3 by'amajwi kugira ngo immunité iveho. Baratoye nyine batora bamanitse ukuboko, baratora 2/3 birabura. Bajya kubarura bati ko duteranya amajwi ntahure n'umubare w'abari hano. Bati noneho abatoye no, abatoye oya, kuri uko gukuraho nyine ubudahangarwa nibahaguruke. Nanone 2/3 birabura. Bati noneho abo batabishaka nibajya imbere tubarebe. Bajyayo biba kwa kundi, ubwo impaka zishiriraho. Aha ndagira ngo bagenzi banjye nyine mwumve uko iyo intimidation kuko yabaye yarayisesenguye. Dukomeze ubwo buhamya. Sinzi niba wenda ibyiza ntekereza ko byakuburangiza kugira ngo tuze kubusesengura natwe rangiza. Yego, cartographie y'amatora. Impande zose zagiye zikora amanama, cartographie mugo muraza kuvuga ibyo ari byo hasi mbonye ijambo ry'ikinyarwanda. Cartographie y'amatora niko byanditse. Impande zombi zagiye zikora amanama biga uko bizagenda. Uruhande rwa Gatabazi ari rwo Rwanduga rwaje gusanga umwe muri bo, Kayondo Pierre, yarabumvaga akajya kubibwira Banzirorera. Kayondo wo mbere yo kuba depute yari chef wa cabinet muri Minitrap. Uwamugize chef de cabinet bwa mbere ni Gatabazi muri mwaka w'1777 1978 wanza ntabivuze neza, 1977 1978. Uwo Kayondo rero Gatabazi akaba yari bimugize abaye minisitiri w'iyo ministeri. Nzirorera aje muri iyo ministeri aramugumana Kayondo Pierre, kuko yari chef wa secretariat ye muri Ponze Chaussée, aho Nzirorera yamusanze Gatabazi ari wahamusize agiye gutegeka EGR i Burundi, electrification de Grand Lac i Burundi. Amatora rero yerekanye ku buryo bugaragara ko ya mahoro n'ubumwe hagati ya Nduga na Rukiga ari amagambo. Uwo ni uwo mutangabuhamya rwose bivuga. Agiye kubyerekana ati amatora rero yerekanye ko amatora rero yerekanye ku buryo bugaragara ko ya mahoro n'ubumwe hagati ya Nduga na Rukiga ari amagambo. Aratangira agira iti mu kubisobanura ko byo ari amagambo. Ati Gisenyi, Ruhengeri na Byumba batoye ko immunité ivaho. Gisenyi, Ruhengeri na Byumba batoye ko immunité ivaho, no kuvuga abadepite baho bakomoka.
Butare, Gikongoro na Gitarama batora ko igumaho, uretse abantu bamwe, Kayondo na Sindi ku bwabo. Twibutse ko Habanabakize atatoye kuko yari muri mission, ko kandi yari proche ya Gatabazi, nukuvuga yari umuntu w'inshuti cyane ya Gatabazi, yari proche ya Gatabazi cyane, akaba uwo Habanabakize ari n'umwe muri bake bakomeje kumubera inshuti. Mu yandi maprefecture bamwe bagiye bashyigikira Gatabazi nka Pasikazi y'amasengesho muri Kigali ngari wenyine, arandika entre parenthèses ati urumva ko bacondo Gervais ko batoye bo nk'abakiga, niko yanditse entre parenthèses. Ararangiza muri iyo cartographie agira ati anecdote, no kuvuga agakoryo wenda sinzi ukuntu yabyita anecdote. Depite witwa Birari Jean Damascene wa Kigali yari yicaranye na Gatabazi amwizeza ko nta kabuza ari bumushyigikire, kw'ibyo atora rwose ari bubimwereke. Bamaze kwemeza ko abatora bamanitse urutoki, aramubwira ati mwana wanjye biguma bigeze ku munwa ntacyo ndi bukumarire. Buhamya bakomeza bugira buti inama irangiye rero Habimana Bonaventure ntaho bari na Ministre Mugemana bagiye gutanga raporo kwa Habyarimana iryo joro, ngo yabyakiranye uburakari bwinshi, ahera ko abwira Mugemana ko bafata Kayihura, Nyabyenda, abagore babo ndetse n'uwa Gatabazi. Birumvikana ko aba babiguyemo kuko uwo bashakaga yari Gatabazi. Bya bindi by'ubuzinda yica umujyi. Ibyo bishimangirwa nuko abo bantu batanu nta immunity bo bari bafite, ko niba hari icyaha babaregaga bagombaga kuba barafashwe kera. Mu by'ukuri Gatabazi yazize ko inama ya Kongere ya Butare yamaganye Nsekarije imwereka ko Butare bayiryamira mu gutanga amashuri, aho wasangaga babaha imyanya mikeya kandi ariyo prefecture yari ifite abaturage benshi, bajya no kubaha imyanya bakabahata za orientation zimwe na zimwe gusa nka normal primaire. Ibyo byafashwe nk'ikintu kibagoye gishobora kuzavamo imyivumbagatanyo mu turere twa Nduga Ngahi. Nyir'ubuhamya arakomeza yagira ati ntibyahagaririye aho. Gatabazi yaje gukatirwa, urubanza wasangaga rumeze nka mitingi, kubera ko iyo yasubizaga abacamanza neza, abantu bari hanze biganjemo Abanyabutare bakomaga amashyi. Urugero ni nk'igihe uwitwa Bonaventure Mbarushimana wari procureur avuga ati kontra ya Madame Nyabyenda yari yanditsemo nimero za plaque y'imodoka kandi atarayigura. Gatabazi yamusabye kugaragaza iyo kontra, avuga ngo barebe niba koko ibyo avuga ari byo. Mbarushimana arayibura. Amaze gukatirwa Gatabazi yakomeje gukurikiranwa ari muri prison. Maneko mukuru icyo gihe witwaga Nduwayezu Augustin ubu ngubu Orléans mu Bufaransa yatumizaga Gatabazi muri interrogatoire muri service centrale de renseignement, bakamuhata ibibazo ngo ko igihe yari ministre wa affaires sociales, iyo yajyaga mu nama ku kibazo cy'impunzi z'Abanyarwanda zari zaragarutse mu Mutara igihe cy'intambara ya Museveni, ngo yagiye agirana imibonano n'izo mpunzi z'Abanyarwanda zishaka kuzatera igihugu. Ngo yagiye agirana imibonano n'impunzi z'Abanyarwanda zishaka kuzatera igihugu. Ubwo bakaba baramushinjaga atteinte à la sûreté de l'État. Ubwo hari mu mwaka w'1945 preuve no kuvuga gihamya ko icyo gihe bandi batubeshye ngo batewe batunguwe, bari bazi kera ko impunzi z'Abanyarwanda z'i Bugande zishobora kuzatera u Rwanda. Arakomeza agira ati n'ikimenyimenyi uwo Nduwayezu yari yarabaye muri ambassade Bugande, ari naho yashimutiye Biseruka mu mwaka w'1942 akamuzana mu Rwanda igihe cya affaire Lizinde. Arakomeza agira ati iyo bakoraga izo interrogatoire bajyaga kumushaka kuri prison mu rukerera batarafungura, bakamwiriza kuri maneko umunsi wose atariye,
bakamusubiza mu buroko nijoro abandi barangije gufungura, ariko banyururu bagenzi be bo bamuhishiraga ibyo kurya babaga bamugemuriye. Inyandiko yakomeza igira iti kugira ngo abyivanemo yandikiye Habyarimana ibaruwa agira ati mwaramfunze mumbeshyera murankatira none muri kunshinja ibindi binyoma, ndakumenyesha ko urwo rubanza ntazaruburana, nzaza nkore declaration imwe gusa, ahasigaye mukore ibyanyu. Ayo ni amagambo ye kuko yashyize entre guillemets, rwose ni amagambo ya Gatabazi. Inyandiko yakomeza igira iti nk'uko amategeko ya prison abiteganya, inyandiko zose zica kwa directeur wa prison akazisoma. Gatabazi yarayimweretse directeur wa prison, icyo gihe yari colonel gendarme Nyirimanzi uba ubu ngubu mu Buholandi. Yarayisomye, abonye ibirimo tamu kuyijyanira ubwe ayihereza Sagatwa, ayihereza colonel Sagatwa. Kuva icyo gihe interrogatoire zirahosha. Ababikurikiraniye hafi bavuga ko Habyarimana ibyo bamaneko bakoraga icyo gihe yabaga atabizi, ngo yaba atarabizi, bashyira muri condition insubiremo. Ababikurikiraniye hafi bavuga ko Habyarimana ibyo bamaneko bakoraga icyo gihe yaba atarabizi. Inyandiko yakomeza igira iti ku itariki ya 5 z'ukwa karindwi umwaka w'1945 Habyarimana yatanze imbabazi abivugira kuri stade Nyamirambo. Bwari ubwa mbere aziha abaregwa detournement z'amafaranga ya leta. Ngo ibyo yabikoreye kugira ngo Gatabazi afungurwe amaze gusa umwaka umwe, kandi bari baramukatiye imyaka 5. Yabitewe n'iki? Bavuga ko yabajije abari bamwegereye nka Habimana Bonaventure, bamubwira ko ifungwa rya Gatabazi abantu benshi baribonyemo ihohoterwa ry'akarere kamwe. Ikindi ngo banza yaba yarikanze ko bene wabo bashobora kuzamwicira muri prison, ari nayo mpamvu avuga iriya disikuru kuri stade. Gatabazi we yari yaraye afunguwe, abandi banyururu bo baje gufungurwa kwita, no kuvuga nyuma yaho. Consequence politique, ingaruka za politique. Mu rwego rwa politiki, igihe cy'amatora akurikiyeho y'abadepite, MRND yavanye ku mariste abarideri bakomeye bo mu majyepfo n'abandi badepite bose bari barashyigikiye Gatabazi. Aratanga amazina: Nzamurambaho, Abanyabutare bose, Gafaranga, Nyiramutarambirwa, Pio Kayibanda we baramutinye, niko bavuga. Pio Kayibanda we baramutinye. Abandi bavuyeho ni Masengesho Pascazia n'abandi, nta barondora bose. Arakomeza agira ati bityo Habyarimana wari umaze gushwana na baride babaguyi n'abanyaruhengeri muri aferi zinde, abaciye ukubiri burundu n'abanyenduga bari bataramubabarira ibyo yakoreye Kayibanda na bagenzi be. Habyarimana asigara ari nk'akagati gahagaze mu nyanja, gashobora guhungabanywa n'umuhengeri uwo ari wo wose. Inyandiko yakomeza igira iti igihe intambara itera, witwaga Sigwa wahoze ari umurideri wa Oprosoma yabimwandikiye mu cyo bise testament ya Gasigwa Germain, abwira Habyarimana ati, yanditse nako mbivuga uko yabyanditse neza, abwira Habyara ati wivanyeho amaboko usuzugura abarideri butundi turere, mwatwambuye ubutegetsi twaharaniye, muramenye ntimuzabusubize abo twabwambuye. Niko rero inyandiko irangiza nyine kuri iyo testament ya Gasigwa Germain. Nagira ngo rero Eugene nako iyi nyandiko ubuhamya rwose nongeye gushimira uwo muntu wakurikiraniye hafi cyane inaferi ya Gatabazi. Ubwo buhamya duhaye rwose buremereye cyane kandi burimo analize yimbitse nyine yerekana ukuntu nyine aferi Gatabazi yaciyemo kabiri MRND ikerekana ni nyine ko ya mahoro n'ubumwe nk'ayo twatangiye nyine twumva muri indirimbo Umugambi n'Umwe yari indirimbo gusa. Ijambo ni ryawe. Urakoze Joseph. Nanjye ndagira ngo nshimire uwo mutangabuhamya kubera ko
yerekanye rwose uko icyo bita aferi Gatabazi yagenze, yakoze analize nziza, yatanze uko ibintu byagiye bikurikirana. Ndamushimira rwose, nk'uko n'ubundi nyine nashimira n'umuntu wese ukunze kutugezaho ubuhamya ku byo tugenda tuvuga, cyangwa se aho tuba nk'icyo tuba twibagiwe kuvuga abantu bakakitwibutsa, nk'uko uyu nguyu we ntabwo ari ukubera ko twari twarabyibagiwe, ahubwo nuko we afite za erema, ingingo zifatika aheraho, kubera ko iyo dosiye asa n'uwayikurikiranye umunsi ku wundi. Ibyo ari byo byose nawe aremeza, nk'uko natwe twabyemeje, ko aferi Gatabazi ari yo yatangije ku mugaragaro icyo umuntu yakwita opposition muri MRND, hagati y'abo bita abakiga n'abo bita abanyenduga. Kubera ko uko byabaye nyine, nawe kandi yabikomojeho, imbarutso yabaye ikibazo cy'amashuri n'ukuntu bari bakibajije Nsekarije, aho kubasubiza we agashaka kubashyiraho ibintu bimeze nk'agasuzuguro, cyangwa se guhakana ko nta vangura karere ryari riri mu mashuri, kandi baramwerekaga ibimenyetso bifatika, kandi n'abanyarwanda bose bari babizi, na Nsekarije ubwe yarabyivugiraga kuri radiyo abo aha amashuri aba ari bo, kandi natwe twigeze kuvuga ko batavugaga abatsinze, ahubwo bavugaga ngo abemerewe. Kwemererwa rero ubwo biba bifite izindi kiriteri atari kuba watsinze ikizami nk'uko cyabaga cyatanzwe. Ubu buhamya rero burakomeye kubera ko harimo ingingo nyinshi. Mwumvise ukuntu habaye intimidation ku badepite, nyine ni za ntoruse uwo muhatangabuhamya yagiye avuga. Hariyo nagezeho nanjye iransetsa cyane, kubera ko aba ari ibintu bikabije, kandi sinzi niba ari ubuswa cyangwa se niba ari iki, ariko tekereza kujya mu nama y'abadepite, amategeko aranditse bavuga bati niba ari ikibazo kireba umudepite ku giti cye, abantu batora mu ntuza babyanditse, birote sokere, bakabyandika, umuntu agahera akandika agapapuro ke akajyana hariya ntawe ukarebyeho. Noneho bo bati tubihindure, dutore tumanitse. Bamanika 2/3 bikabura, bati noneho hubwo abo batoye nyine badashaka ko ibintu bigenda nk'uko tubishaka, ni muhaguruke. Nabwo bagahaguruka, 2/3 bikabura. Noneho nanone bati ntabwo bihagije, ni mujye imbere tubarebe. Murumva koko ibyo bintu mu nteko, kuba mu nteko ishinga amategeko, abantu bavuga ko bahagarariye rubanda bagakoresha uburyo nk'ubwo ngubwo, ni ibintu bigayitse, ni ibintu biteye isoni. Urumva ko na depite Birari Jean Damascene nawe wari wicaranye na Gatabazi wamubwiye ati rwose ati ntundenganye, ati urabona ukuntu ibintu bimeze, ahasigaye nyine wa mugani nuko buri muntu wese nugusamaye. Ni ibintu rero Birari ntabwo ni umuntu wari urijutse, ni umuntu wari usheshe akanguhe, ubwo ibyo yavugaga yari abizi. Ndagira ngo kandi nanone ngaruke kuri cya kindi cy'ukuntu icyo guterwa dutunguye, muzi ko ariko ariyo disikuru yavuzwe nyine muri 90 inkotanyi zikimara gutera. Ariko nk'uko nanone twari twarabivuze tutanga ubuhamya, na Fotse nawe ubwo yavuze ubuhamya bwe yerekanye ko uko guterwa dutunguwe atari byo, ari ikinyoma,
n'aha ngaha rero kubona ba maneko muri 82 bashaka kugereka Gatabazi kumugerekaho ko muri 85 ko kumugerekaho ko ngo kubera ko ngo ari minisitiri wa affaires sociales n'ikibazo cy'impunzi kikaba kiri mu nshingano ze, ngo kubera ko ngo yagiye mu manama ngo avuga kuri icyo kibazo bagashaka kumushinja ko ubwo ngo nyine ngo nawe akorana n'impunzi zishaka gutera u Rwanda. Urumva rero nanone ko ni ikindi kimenyetso cyerekana ko gutera dutunguwe atari byo, kubera ko n'inzo zego za maneko abo bantu wa Yezu bamuhamagazaga ubutitsa muri za serivisi zabo kugira ngo bamushyiremo kuri za interrogatoire. Icyo kibazo bari bakizi, iyo bitari byo ntabwo baba barashatse kukimugerekaho muri 85 nk'uko byavuzwe. Urumva rero ko icyo ngicyo nacyo ni ikindi kimenyetso kigaragaza ko uko guterwa dutunguwe atari byo. Bondo wa Yezu nyine koko nk'uko n'uwo mutangabuhamya yabivuze, yabaye ambasaderi i Bugande, niwe wa mugani wakoze ku buryo bashimuta bariya babiseruka bari barabuhungiyeyo. Hari n'undi mugabo nawe wundi w'umukapiteni nibagiwe izina rye, nawe w'umunyakibuye hari, nawe wari warahungiyeyo, nawe bagombaga gushimuta ariko we ntibyakunze kubera ko nawe menya yaraje mu gitero cy'inkotanyi, nibagiwe izina rye rinciyeho. Ibyo ari byo byose nyine Nduwayezu niwe nyine icyo gihe ari Bugande warwanije izo za operasiyo zo kugira ngo bashimute nyine babiseruka babagarure mu Rwanda, kubera ko ndabyibuka ko hari data wacu ubu ngubu yitabye Imana, nawe yabaye ambasaderi Bugande mbere ya Nduwayezu, kubera ko nawe mu byo yazize bamugarura nuko nyine ngo bamuvugaga ko ngo atashoboye ngo koorganiza ngo iryo shimuta cyabo ngabo abo babiseruka bari barahungiye. Ubwo nanone muri ubwo butumwa, muri ubwo buhamya nako urumva ko konsekanse ya feri ya Gatabazi koko ari uko zimwe muri konsekanse ari ukuba byarahamije byarahaye uburemere iyo aferi ya Gatabazi ya opposition hagati y'abakiga n'abanyenduga, ndetse nyine abantu bamwe bakaza kubizira, abadepite ntibongere kugaruka ku marite n'ubundi ni emerende niyo yabashyiragaho. ubwo ngubwo nyine yahise ibahuha kugira ngo batazongera kugarura icyo bita umwuka mubi muri asambure. Ariko ingaruka ikomeye nyine nuko Habyarimana bya bindi ya politiki yavugaga ngo ni ubumwe n'amahoro yagaragaje limite zayo. Ubwo nyine yari asigaye ari wenyine, kubera ko icyo gihe yari yaragize ibibazo no muri abo ngabo bo mu majyaruguru, kubera ko hari harabaye ibya ba Kanyarengwe n'ibya Barizinde. Ntabwo rero bari bakivuga rumwe, ntabwo naho mu majyaruguru bari bagifite ya unite. Hari harabaye ubwo ngubwo n'abo banyenduga, n'ubwo na mbere hose kubera nyine cya kibazo cyo muri 73 kudeta ikiba abantu bakicwa.
nacyo ntabwo cyari cyararangiye, nubwo muri iyo myaka yari yaragerageje kugegeka kuri Lizinde wenyine, kandi nk'uko twabigaragaje nawe yarabifitemo uruhare rukomeye, kubera ko nka chef d'etat kandi n'ibindi bimenyetso twagiye tubona ukuntu cyane cyane muri bwa butumwa bwa Serubuga, uko abantu bagiye bapfa, ndetse nyine byamara kumenyekana abambere bamaze gupfa hadashize n'ukwezi, noneho bagatangira gufata mezire zo kugira ngo bitazajya bimenyekana niba abantu bapfuye. Urumva rero ko wa mugani wa Gatsingwa yari asigaye ahagaze nk'agati ko mu nyanja nyine ari wenyine, kubera ko usibye nyine akazu ke ka hafi yari asigaranye, ariko iya feri ya Gatabazi nyine yatumye ibyo byose byikiristaliza ku buryo umuntu atatinya kuvuga ko ari wa mugani, ari yo ntangiriro y'iherezo ry'ingoma, y'ihirima ry'ingoma ya Habyarimana, nk'uko twabibonye muri 1990 inkotanyi ziteye nyine, noneho muri 1994 zigafata ubutegetsi nyuma ya jenoside. Ubwo bampagarariye aho ngaho na mugenzi wanjye Nkiko akagira ibyo yongeraho. urakoze cyane Eugene, urakoze cyane rwose. dukomeje ku kiganiro cyacu ingoma ya Habyarimana mu marembera, umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda inani na kane, umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda, twumva ubuhamya bunyuranye bushimangira mu by'ukuri ibyo twavuze aha. Bikaba nanone byibutse mu rwego rwo kureba impamvu zatumye ubutegetsi bw'abahutu repubulika busenyuka butarengeje imyaka 32 mu gihe bw'abatutsi cya Minyiginya bwarengeje imyaka 400. Nagira ngo rero muvandimwe Nsengimana Nkiko, nawe ugira icyo uvuga kuri ya feri Gatabazi. Mu by'ukuri twayivuzeho kuko natwe turayizi, ariko uyu mutangabuhamya wayikurikiraniye hafi cyane, hari byinshi atwunguyeho binagire rwose bigaragara koko yayikurikiraniye hafi. Ijambo ni ryawe Nkiko. aratwumvara hari ubanza Nkiko afite ikibazo, reka ndebe ko nakongera kumushaka, wenda sinzi ikibazo yabagize. ndabona ubundi ndabona mikoro iracanye, kanongere kumushaka ndebe, hari igihe habamo ibibazo. Nkiko waba uriho twumva? mbonye yohereze message arimo kuvuga ngo mukomeze ngo we ngo byahagaze. ubwo ngubwo reba niba ari ikibazo tekinike kiri muri studio, cyangwa se niba ari ikindi, niba ari ikibazo tekinike ntacyo mbona na gitoya, ntacyo mbona gihari, ntabwo mbyumva na gatoya. Reka nongere mutumize, sinzi wenda ikibazo ashobora kuba agifite ku giti cye. Reka nongere muhamagare gatoya, ariko nagira ngo niba ari hatwumva abe yakoresha telefone. Noneho ngiye kongera gukoresha uburyo bundi nakoresheje, mutumize. ndongera ndamutumiye wenda twaba dukomeje ikiganiro, ndongera ndamutumiye, ariko niba ari hatwumva agerageza gukoresha n'uburyo bwa telefone. Urabona rero ko iya feri Gatabazi twahaye umwanya wa mbere muri biriya bintu 7 byerekanye amarembera y'ingoma ya Habyarimana. Mu yandi magambo ubwabyo nyine byahusiye iyo ngoma. Harimo iyi aferi nyine ya Gatabazi, uko kuntu bashatse kumusya mu by'ukuri, kugira ngo nyine atazakomeza kuvuga icyo kibazo cy'uburyamire. Hari ibintu bitavugwaga, uzi ko bishe abantu bo muri Repubulika ya mbere, twarabivuze, ariko wasanga abantu bacecetse. Eugene uri mu bo byagizeho ingaruka kuko bakwiciye umubyeyi,
ariko nk'uko wabivuze warahitaga ndetse wanahura nabo kwa Kayibanda nabo biciwe buri wese akambuka umuhanda ntanarebe n'undi kubera iterabwoba ryari rihari. Iryo terabwoba rero nibyo bashatse gukomeza na nyuma yari izindi, kandi ingoma imaze kugira imbaraga nkeya. Nkiko wabugarutse, reka dukomeze dutegereze wenda araza gukira wagarutse naza aratubwira noneho rero ukuntu hari iterabwoba. None iryo terabwoba n'abariteraga barimo barizinde bakaza nabo kugira ingorane n'abakanyane kuko nabo nuko barigira. Noneho iyo ngoma nyine yari yunze ubumwe mu kwikubira mu rwego rw'akarere ko ku Rukiga no mu gutera ubwoba utundi turere dusigaye tugizwe n'amaperefegitura 7. Iyo ngoma nayo yari imaze guhungabana mu myaka za 1981 na 2 kugeza n'iyo 1944 nk'uko twabibonye, ariko haza kuba muri iyo revandikasiyo y'agatabazi utararipfanaga. Bibi ko nyine twabibonye nk'uko twabivuze nk'uko twanabibonye. Ariko ikindi kintu rero umuntu reka nkwibarize Eugene, bya bintu n'uyu munsi abantu bakivuga ngo Nsekarije ngo yatoye Habyarimana, kuva Nsekarije mu by'ukuri yasanga inkotanyi akajya kubana n'inkotanyi, abakotanira umurage wa MNDCD usanga bakwiza ngo Habyarimana ari umuntu mwiza, ngo ariko ngo yatoberwaga na Nsekarije. None se ibyo bintu byakorwaga na Nsekarije? Ingoma yose yarahagurutse ni Habyarimana arimo nk'uko biro bigaragarije muri njya Eugene. Ibyo urakoze Joseph. Ibyo ni bya bindi abanyarwanda bamenyereye nyine bavuga ko umwami atica hica rubanda. Ariko nyine ibyo ngibyo ntago iyo uri a responsabilité, niba uri umuyobozi ntago ushobora gusonerwa ibiba byose igihe ari wowe uyobora, kubera ko niba uri umuyobozi wo hejuru nicyo ububereyeho, biba bivuga ko ugomba nyine kumenya uko uyobora igihugu. Niba hari abantu bakwangiriza, kuki utabavanaho ngo basimbuze abandi? Ibyo ngibyo ni nka biriya Kagame n'ubu ngubu akora, akajya nka hariya ukumva ari itotomba, ari kuri televiziyo, ari kuri radiyo, aravuga ngo abantu bamunaniye se bate kandi ari ubashyiraho? Niba ababonyeho amakosa kuki atabavana? Icyo gihe rero niba wowe udashoboye kubavanaho, ubwo nguko nuko nawe ntacyo umaze, nuko nawe udakora inshingano zawe. Ukwiye kuvaho. Wenda ukabibasigira noneho aba ari bo bibazo, kubera ko wumva uba utashobora kubibaza. Ibyo ngibyo rero ni umuco mubi abanyarwanda bafite wo gushaka kugira kurengera umutegetsi. Ni ibintu bishobora kutwokama turebye nabi, kubera ko buri gihe tuzajya genda tuvuga gutyo. N'ubu ngubu ugasanga nk'ibyo ngibyo nari maze kuvuga nyine, Kagame arajya hariya akitotomba, ugasanga ahubwo abantu bagacinya inkoro hasi, bakamubwira ngo rwose mubyeyi, ngo koko ngo twarakosheje, ngo ni wowe wenyine ukora, ngo twebwe abandi ntacyo tumaze. Ibyo ngibyo rero ni umuco mubi abanyarwanda bakwiye kuvamo. Niba namwe mwumva ko ntacyo mumaze, kuki mutademisiyona ngo muve ku mirimo yanyu, noneho hajyeho abandi babishoboye? Kubera ko abantu muri miliyoni 10 z'abanyarwanda ntabwo habura abantu 20 baba abaminisitiri cyangwa se bakora izindi nzego. Abanyarwanda ubu ngubu barajijutse, ntabwo wajya igihe icyo ari cyo cyose, ntabwo wajya uvuga ko abantu
imirimo yabo bayikora nabi, wowe ubashyiraho akaba ari wowe ujya aho ngaho ugasa n'utanga umugabo kandi ufite ubushobozi n'inshingano zo kugira ngo ubuzima bw'igihugu bugende neza, inzego z'igihugu zikore. Ibyo ngibyo rero ni ibintu abantu bagomba kuvamo. Iyo ni imiteto, n'abantu ni bya bindi by'abanyarwanda nyine byo guhakwa, hari kumenya ari byo byatwokamye kugira ngo dushobore kureba hari ko natwe twagira indonke zituruka kuri iyo myanya yo hejuru, cyane cyane ko igihugu cyacu nyine byagaragaye ko kubera amikoro make y'umutungo kamere cyangwa se n'ubukene busanzwe bw'igihugu ugereranyije n'ibindi bihugu, abantu bumva ko ku inzira ya vuba kugira ngo bashobore gukira ari uko baba bari mu nzego za leta, bya bindi bavuga nyine ko byo gukama umwanya urimo. Icyo kintu rero ndumva ko twagombye rwose guca ukubiri nacyo, no mu mpinduka dushaka, mu mpinduka izaza nyuma ya buriya butegetsi bwa FPR na Kagame. Icyo kintu nacyo igomba, ibyo bintu byo gushaka kumva ko umuyobozi atari responsable, icyo kintu tugomba sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda, icyo kintu tugomba kukirwanya. Ni umuntu akajya mu mwanya kandi akajya ashobora kuranda konti, kujya hariya ukaba wabazwa yego, ukaba wabazwa burugumesitiri, abaturage bakicwa. Ngira ngo ujya wumva tuzabigeraho ngo ntabwo wabimenye cyangwa ngo ntiwabimenye. Ni nka biriya byose abantu. Yego, nk'ubu ngubu urabona mu Rwanda habaye muri 1994 habaye jenoside yakorewe Abatutsi. Yego, ikibazo usangamo muri iki gihe ni uko abantu badashaka, bamwe batanashaka no kwemera ko iyo jenoside yabaye. Ikibazo kikaba ari uko nyine amfeti ari uko badashaka kwemera responsabilité z'abayikoze. Yego, hari abantu bayikoze bakiri aho ngaho, bamwe wa mugani barabajijwe, bakurikiranywe n'inkiko nka Arusha. Hari abo byafashe, hari n'abo bitafashe, ariko icyo gihe iyo habaye, ntabwo bavuga ngo habaye jenoside itagira umuntu wayikoze. Ibyo ngibyo ntabwo bishoboka. No ku kindi gipande, ubu ngubu twe mu ishyaka ryacu tuvuga ko FPR yakoze jenoside ku Bahutu, ariko nanone ugasanga abantu bakoze iyo jenoside, cyane cyane izo za FPR DMI, n'izo nabo basirikare babo bakoresha, n'abandi bagiye bakoresha, ugasanga abantu bose n'abavuyemo barasigara bavuga ngo ni Kagame se afite amaboko 500 arimo kugenda aratsira icyarimwe abantu, cyangwa agenda bahotora, cyangwa ariyo aroga. ngo byose ugasanga abantu nyine ibintu byose ni Kagame. No, Kagame afite responsabilité nyine kubera ko hari ordre yatanze n'ibiki byose, ariko se nawe wagiye kwica, nawe wagiye kuroga, nawe wakoze andi mahano. Ibyo ngibyo byose nyine ni ibintu ugomba kuvuga ngo ni Kagame gusa. Ni nk'ibyo ngibyo byose rero abo ngabo bashaka kurengera Habyarimana bakavuga ngo ubwo ngubwo ngo ni Nsekarije se yakoraga, yari mu gihugu cye. Nsekarije se ni wari perezida. Kandi rero ibi byose binagaragaye tumaze kubona Habyarimana, biya byo gutera ubwoba abadepite, biya byo kubakura kuri liste, ntabwo Nsekarije wabikoze, ni Habyarimana ubwe n'akazu.
Habyarimana ubwe n'akazu yari inyuma ya sekarizi ni preuve abantu banga preuve zigaragara. Ahubwo rero tugarutse kuri aho wari uvuga ngo ibintu byose ngo ni Kagame, tekereza abamaze iminsi nabo badutera intugunda wo muri MNDCDR ngo ariko ngo rero tukavuga amazina, tujye tuvuga irya Kagame gusa. Rero n'abantu muri MNDCDR babibonye ngo ariko ngo turakabye ngo tuvuga n'amazina. Mu yandi magambo abantu barapfuye ko nta wabishe ntukamuvuge. Kandi kuri radiyo yacu twe dufite radiyo yacu twiyemeje kujya tuvuga bose byose ibyo dutekereza ko bigomba kuvugwa, ariko yo kuza kutuvuga ngo tujye duceceka ngo abicenye tujye bareka basugire basagambe twe kujya tubavuga, ibyo nyine ni mu yandi magambo yo ntekereza yuko harimo abavuga bati abantu bagira abategetsi babakwiye. Mu yandi magambo kuba twaragize aba bategetsi bameze gutyo tubifitemo nk'abanyarwanda uruhare, by'umwihariko abantu muri elite, ndetse n'uko bibereza ubu ngubu tubifitemo rwose uruhare, kuko iyo se ataza kubaho gufasha Museveni kariya kageni twabikora dufite Kagame. Ni gute bavuga ko nta ruhare ubutegetsi bwari buriho na elite yabwo yego, kuko turaza kureba ndetse n'undi muntu ubivuga. Nagira ngo niba wumva iyo suje ya Affaire Gatabazi nyine tuyivuzeho bihagije, tube tuyicumbikiye ahangaha, turebe gakeya no ku bandi batwandikiye cyangwa babandiki. Nagira ngo ugire icyo umbwira niba wumva tuyicumbikiye ahangaha, niba wenda hari wayisoza gatoya, noneho tukareba gatoya n'icyo abandi bavuga. Ijambo ni ryawe. Nagira ngo mbanze mbwira abatwumva ko mugenzi wacu Nkiko maze kumenya ko yagize ibibazo bya tekinike mu byuma bye mu rugo, donc ntago ashobora gukomeza gukurikirana kino kiganiro. Ubwo rero ni Joseph nanjye ubwo ngubwo tugikomeza ku kibazo rero kuri Affaire ya Gatabazi. Numvaga tumaze kuyivugaho bihagije. Niba abatwumva hari izindi témoignage nabo bafite bazazitugezeho, kandi niba cyangwa se hari ahantu bumva batasobanukiwe neza nabwo tuzongera tuhagaruke. Gusa nyine icyo narangirizaho ni cya kindi twari turiho. Abanyarwanda tukwiye kuva mu miteto koko nta kuntu nyuma y'abantu bapfuye muri jenoside y'Abatutsi muri 1994, nyuma ya jenoside y'Abahutu yakozwe na FPR, abantu bagakomeza kuba mu bintu bimeze by'imiteto, ntibumve uburemere bw'ikibazo igihugu cyacu gifite, bagashaka guhishira abicanyi. Uwo muco wo kumva ko wo kugira ubumwe n'umwicanyi kubera ko ngo muhuje ubwoko cyangwa muhuje akarere cyangwa se muhuje ibindi, uwo muco ugomba gucika. Niba dushaka impinduka nyayo koko nyuma y'amarorerwa tumaze kubona, ni ngombwa ko duca ukubiri n'uwo muco. Abanyarwanda ntabwo bakeneye gutegekwa n'abicanyi. Abanyarwanda bakeneye abantu babarebera mu nzego zose, babamurikira mu nzego zose, babungabunga umutekano wabo wa buri munsi, batekereza ku iterambere ryabo, batekereza ku mudendezo w'ingo zabo. Abanyarwanda bagashyira bakizana, ntibahore mu bintu byo kubunza imitima bavuga se ngo noneho ngo ntibwikera hatabaye abagizi ba nabi batajya bamenyekana, bica abantu, babahohotera no ku bundi buryo bwose, baba bakoresheje inzego z'ubutegetsi cyangwa se baba abandi nabo bakoresheje uburyo bwabo butagize aho buhuriye n'inzego z'ubutegetsi. Icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane. Njye rwose nagira ngo nkishimangire uyu munsi, kandi tuzakomeza no kugishimangira mu biganiro byacu. Abanyarwanda ni muco ukubiri n'abicanyi. Umwicanyi
nta kamaro ashobora kubagirira. Umwicanyi niba uyu munsi aguhaye agahenge ejo ntako azaguha, kubera ko leta yica ntishobora kwisubiraho, leta yica ntabwo aba ari ikwiye kuyobora igihugu. Icyo kintu tucyumvikaneho kandi tukizirikane, kubera ko nicyo kizaduha kugera ku mpinduka twifuriza abanyarwanda. Murakoze. urakoze cyane ndumva iyo ngingo kuri afere Gatabazi rwose ivuga ikomoza ku bintu byinshi cyane mu byo twagiye tuvuga byaranze amarembera y'ingoma ya Habyarimana. Dufite n'ubundi buhamya bwinshi cyane, yemwe n'abantu b'abakunzi ba Habyarimana harimo ababivuze uko biri, wenda nitubonera akanya turaza nabo kubavuga. Abavuze nyine ko afere Gatabazi yabaye afere nyine yakomeye cyane, yahungabanyije cyane iya mitegekere ya Habyarimana igahubuka, ndetse nakuriya gufasha Museveni muri ya ntambara ya Uganda, ko ryabaye ikosa rikomeye cyane. Tuza kubona akanya turabivuga. Biravuga mu gitabo cya Dr James Gasana, kiriya gitabo du parti état garnison, rwose nawe arabivuga neza cyane, akavuga kuri ziriya ngingo zose zirindwi iriya tuvuga nyine natangiye mvuga. Arabivuga Colonel Ndengeyinka nawe arabivuga. Ntitubonere umwanya ariko tuzawushaka umunsi cyane cyane tuzagera mu bya gisirikare, kuko nabyo bizaba byerekana uko ibintu byari bimeze nuko nyine byagaragariye muri afere Gatabazi, ariko siho honyine. Dr François Xavier Munyarugero nawe arabivuga cyane. Nagira ngo igitabo cye rwose ni igitabo gikomeye cyiza cyane, kikubiyemo ibintu byinshi cyane, tukangurira benshi kugisoma. Ariko nagira ngo Eugene, niba kuri ziriya ngingo zirindwi hari icyo washoboye gusomamwo ube watanga incamake, bityo abakunzi ba radiyo yacu bazakishake bakigure bireberemo mu bindi byose bisigaye byinshi kandi byiza. Ijambo ni ryawe. Urakoze Joseph. Nibyo koko hari abanditsi benshi bagiye bandika ku bibazo by'ubutegetsi mu Rwanda kuva kera ku gihe cy'abami kugeza n'ubu ngubu. Muri abo rero Munyarugerero François Xavier arimo mu gitabo cye ku bijyanye na suje turiho. Nagira ngo umenya inkiko ibyuma bye bitunganye. Nagira ngo urebe muri studio niba gato ndebe kandebe kwa nkiko. Icyo gihe twakongera tukamubaza wenda kugira icyo avuga kuri arahari nkiko ndamubonye, reka mufungurire reka nyengure nkiko. Nawe noneho twakongera tugasubira inyuma gato tukamureka akagira nawe icyo avuga kuri iriya feri ya Gatabazi. Nkiko uriho uranyumva? Ndawumva ibyuma bya ntengo. Komera mukomere rwose, mukomeze wasunitse bigeze aho biraka. Nakomeje ndahanyanyiza none byageze aho biremera. Uri umutekinisiye urakamiritse ku mugani w'imvugo iri i Kigali ubu ngubu. Ijambo ni iryawe. Twari tugiye kurangiza afere Gatabazi ariko tutakuvuga kuko nawe wayumvise urayizi neza. Ijambo ni iryawe, reka tuyigarukeho. Ubwo muze kumbabarira ariko mujye mumpagarika niba mvuze ibintu mwavuze mbere. Nagira ngo utuntu gusa dutatu nashakaga kuvugamo. Mwavuze Muganza wasimbuye Gatabazi muri muzi ko baje kumwica, kandi mwumva nyine wamugana ibintu ko ari yerekanye muri minisiteri yayoboraga ko abo bantu ibyo bavuga ko nta mpapuro bari bafite,
we yarazitanze, urumva rero ko cyahise kiba icyaha gikomeye. Baje kumwica, muzi ko yagize agisida, baramuhumya nyine, arahuma, yikubita ku ntuzarye ku muhima hasi yamanuka. Icyo ngira ngo nerekane buriya butegetsi ukuntu bwakurikiranaga abantu. Mwahoze muvuga ukuntu abadepite bose bari bashyigikiye Gatabazi, nta n'umwe agarutse kuri lisiti. Umva ngo ikintu cyamugendekeyeho. Sinzi niba buriya mugabo witwa Condo Gervasi mwamuvuze. Yamuvuze nako mutangamubanya yavuze ko yari ahari. Mubonere ko burya ko abantu rero kandi nawe yatoye nk'abakiga niko yavuze ko yatoye nk'abakiga. Murebe ko abantu rero baba bafite uko bagendera ku ngoma, rugikubita na n'ubu rugikururana. Murabona ubutoni ku ngoma na n'ubu, nubwo yanahirimye aracyayiri inyuma. Ako kantu nagira ngo nako nkavuge, kuko hagiye haboneka abantu nk'uyu ubona wari ufite rwose washoboraga kuba ubu ngubu agaragara muri opozisiyo avugisha ukuri, ariko urabona ibintu baba bakikiye. Kandi nashaka kuvuga ndumva mugenzi wacu ndahawe yari yakavuze, ariko nagira ngo nongereho muri 1985 nyine ubwo Gatabazi bamuhamagazaga nyine bamubwira bati wowe turabizi uri gukorana n'impunzi zishaka kudutera. Bigaragara yuko bari bazi wa mugani ko tutatewe dutunguwe, ariko nagira ngo nibutse ko byana 1945 intambara yari yarabaye, ahubwo Habyarimana yafashaga Museveni, yari yaratangiye byararangiye. Wumve rero ku bintu izo ndimi ebyiri ntabwo ari ikintu gishoboka. Mu gihe bashakaga kurega Gatabazi ko afatanya nabo, ahubwo nibo bafatanyaga nawe. Mwumvise nyine wa mugani ibyo nawe na Twagiramungu nawe yivugiye ubwe. Murabona rero yuko 1985 bari barimo gukorana, kuvuga rero ngo abantu bateye batunguwe sibyo, ahubwo barakoranaga. N'iriya ntambara bari bazi abayirimo, bari bazi ko abayifitiye urutirigongo ari abantu b'impunzi bari mu ngabo za Museveni, abari bakomeyemo bari bayigiriye urutirigongo n'abo banyarwanda b'impunzi. Abo nibo bafashe. Iyo bavuga ngo bafashije Museveni, bagira ngo bajye bavuga yuko bafashije ahubwo barwigemo. Ibyo nabyo bijya bivugwa, ntitukajye tugarukira kuri Museveni gusa, tujye tubivuga neza, bigaragare yuko bafashije Rwigema n'ingabo ze, kuko niwe uzi ko ari nawe wari ushinzwe utamajoro mu butegetsi nyuma bwa Museveni. Yenda nagira ngo nshimangire bigaragara nyine yuko iriya ngoma koko ifunga Gatabazi, bigaragara yuko byari byayirangiranye. N'akantuza karutushi ka nyuma yagombaga kuba yakoresha yaragataye muri iriya feri ya Gatabazi. Nicyo nagira ngo nongereho kugira ngo ntaza urakoze cyane rwose, nkavuga bindi yenda mwabivuze. Murakoze. Mu biganiro bitaha cyangwa mu kiganiro gitaha, ibyaje no kugira ingaruka mu by'ukuri mu gihe inkotanyi ziteye, kuko ziteye ibyo bashaka gushinja Gatabazi muri 1985, kandi ari wo wabikora kuva muri zo za 1981 na 2. Ibyo gushinja Gatabazi baje bishinja bita ibyitso, ni ukuvuga Abatutsi n'Abanyenduga b'Abahutu. Tuzabibona nde tugera mu mwaka wa 1990
na Habyarimana ati twatewe dutunguwe barabafunga barabamara rwose aho nituhagera tuzahibutse tuzagaruka hano donc abateye bose abantu tuzagaruke kamemu kugira ngo twerekane yuko abantu batarimo bafite n'icyo babimaramo nibo bafunzwe batanabizi nibo baje mu buroko urumva ko baga bategura abantu bazishyura ibyo batariye batangiye kuri Gatabazi nyine bikaza kwandika baruwa nyine Habyarimana akabireba cyane cyane bakagira ubwoba yuko bashobora kumwitira mu buroko kandi byari bishyushye cyane icyo tutavuze gihagije kuva nk'uko uriya mutangabuhamya bivuga aho bazaga bakoma mu mashyi buri gihe ko Gatabazi yabaga avuga ijambo ryiza rikomeye baramufunze ariko habaye abo basigaye inyuma bagafaranga baha abana bakize banzamurambo bakomeje kampanye kandi abaturage bose barabibonye nanjye nabivuga mu rwego rwanjye rwose ko ariho mu by'ukuri ingoma ya Habyarimana natangiye kuyibona uko iri bitari bimwe byo kuvuga ngo ni Sekarije ubikora ngo ni izindi babikoraga oya kuko iya Feri nayikurikiye nanjye hafi cyane ndavuga nti Habyarimana ni hypocrite arabeshya ni umuntu ubeshya akatubeshya akavuga agira akarimi keza ibyo byose mu by'ukuri benshi nyine byiyongereye ku bari basanzwe bazi n'ibindi byinshi cyane haza umwuka mubi ukomeye opposition mu by'ukuri yatangira ku mugaragaro itarigeze ihagarara kugeza igihe inkotanyi zitereye benshi batanabizi noneho bihurirana na multipartism mu by'ukuri yaje abantu bashaka kuvuga ati turaguhaze kandi reka tubikwereke ingaruka rero mu by'ukuri ikintu cya Aferi Gatabazi ni nyinshi cyane zerekanye nyine ukuntu y'amahoro n'ubumwe aririmbwa atariho ni nyinshi cyane kandi twarabivuze abo bose badutanze ubuhamya barabivuga yarabivuze mu kiganiro cy'ubushize twagira mu ngo nabo mutangabuhamya ukomeye cyane ndetse yongeraho n'ibyo yiyumviye kuri Aferi ya Uganda yo gufasha Museveni noneho rero hari n'abandi tutari na James Gasana arabivuga n'abandi nyinka barabivuga Colonel BM nyinka arabivuga turaza kureba ndetse n'umuntu w'umunyakazu nawe mu kitabo cye mu by'ukuri gisingiza akazu ariko agezeho akavuga ati Habyarimana yakoze ikosa muri Aferi ya ndetse akawongeraho ko Aferi Gatabazi nayo yabaye rutwitsi nabyo akabivuga arabivuga ukwe ibyo bintu nabi wenda nitubona akanya turabivuga nagira ngo rero aho twari tugeze Eugene akomeze none avuga ibya François Xavier Munyarugerero igitabo cye cyiza cyane twese twakinyujemo amaso ariko tukibonye vuba turacyifashisha uko dushoboye ntekereza ko tuzagenda tukifashisha birushijeho mu biganiro bitaha ijambo n'ijya Eugene urakoze nk'uko nari natangiye mbivuga nyine hari abanditsi benshi banditse ku Rwanda twe muri iyi minsi nyine turakoresha cyane cyane abanditsi b'abanyarwanda nka Gasana James na François Xavier Munyarugerero mu gitabo cye rero ngewe ibyo ngarukaho muri aka kanya ni ibijyanye n'iyo periyode turimo ya za 80 kugera muri 90 nawe rero mu gitabo cye arabivuga hari chapitre abivugamo iyo yita mu gifaransa les réseaux de contestation ouvertes ou larvés de 80 à 90 ni ukuvuga ko ni uburyo bwo gupinga bwaba bweruye cyangwa se buteruye hagati y'imyaka 80 na 90 muri icyo gihe rero niho ashyiramo amakimbirane hagati y'Ubushiru na Ruhengeri n'Ubugoyi ubwo ngubwo birumvikana ko avuga kuri Aferi ya Kanyarengwe na Rizinde kandi twayigarutseho ubwo nta komanteri nyikoraho hanyuma agashyiramo n'ikindi icyo yise grogne et épuration au sein de l'armée et de l'administration ni ukuvuga ko ari umwuka mubi ni épuration umuntu yabyita mu Kinyarwanda no ku épuration rwose
uvuga ko ugiye gukuramo ibirohwa no gukuraho ni ugukubura gukubura haba muri no muri administration mu ngabo no muri administration aho ngaho rero niho nawe ashyira ugakuramo urumafu kuvanamo urumafu noneho rero mu rwego muri goronye nyine niho yashyizemo intuza aferi ya mayuya kubera ko harimo amakimbirane nyine ubwo ngubwo hari abantu mu ngabo batishimiye ko mayuya yari umutoni hanyuma nyine baramwerimina nk'uko natwe twagiye tubivugaho hanyuma icyo gihe anketi zarabaye ariko ntago zashyizwe ku mugaragaro ngo banerure bavuge abari inyuma y'abamwishe abari bo ariko ahubwo habaye n'ubundi buryo bwo kwikiza abantu bamwe na bamwe ndetse abenshi batagize n'aho bahuriye n'iya feri ya mayuya nimwo bagiye bamwe birukanye nkabanguriye kubona b'abanyabyumba barabirukana abantu ba Rwigamba barwanya Gasore n'abandi bose barabirukana barabakayirana hanyuma harimo abantu ndetse urabona nka Nsabimana Colonel Nsabimana ni umuntu mu gisirikare nawe bamwehereza hanze kubera ko yari umuntu nawe batinya ariko ashobora gukora kudeta kubera ko yari umusirikare ukunzwe n'abandi basirikare ndetse no mu bigijweyo umenya nanjye nari narabivuze nka Gasake wari waragize uruhare muri kudeta nawe bamwohereje hanze yego muri administration rero nawe aravuga ko ariho bya bindi by'igwinzamurongo byaje muri icyo gihe bakanyine bagakubura muri administration n'uwo badashaka wese bakagiza ingwizamurongo bakirukana bakamugira urumafu bakamwita urumafu no ubwo ngubwo rero muri icyo gice nabwo niho ashyiramo ibyo yise de la vigilance contre le sud à la crise morale donc avuga ukuntu bacungaga bakabacungira hafi abantu bo mu majyepfo ariko bikaza kugera kuri crise morale umuntu yahita gukira sinzi ukuntu umuntu ibonye naho ngaho rero ashyiramo aferi ya Gatabazi nayo akayigarukaho nk'uko natwe tugenda tubivugaho n'uwo mutangabuhamya cyane cyane akongeramo na feri ya Ruhamanya murabyibuka Ruhamanya ari Petro Rwanda kandi Ruhamanya nawe yabarabaye umuntu ukomeye muri komite centrale ministre wa finance n'ibiki nawe nyine baramuhananura bamucira imanza hariya ku Karubanda babona nabyo nyine no urubanza rwarakurikiranwe nawe hariya mu mujyi wa Kigali abantu bashoboraga kujyayo bakiyumvira umunyagikongore noneho rero ubwo ngubwo nyuma y'iza feri ni naho hatangiye iyicwa ry'abantu na bamwe nyine nabo bari barakomeje kugira kuba bagaragara baba bari des opinions nka ba Nyiramutarambirwa nabo barabishe nyine nibo bahereyeho bariya ba Muganza nabo ukuntu babishe ba Padiri Silvio Sindambiwe n'abandi bagiye bica muri icyo gihe ku buryo butunganye bimeze mbega nk'ibyo tubona no muri iyi minsi ukabona umuntu arapfuye icyo gihe abenshi ngo baziraga sida y'imodoka ukibaza uko bigenze hanyuma ikindi Munyarugerero mu gitabo cye agaruka nawe ashyira muri urwo rwego rwo kugira rwo gupinga ubutegetsi ku buryo bugaragara cyangwa se buhishe ni ibyo yise contestation du pouvoir par le mouvement religieux ahangaha ni muribuka aferi yabo bise abayehova naho habaye imanza z'abantu baregwaga ngo guhungabanya umutekano w'igihugu ngo gusuzugura idarapo
no guhamagarira abantu ngo kugira ku désobéissance civile no ku ibijya gusa nibyo Kagame ariho akora muri kino gihe nibyo erega bose niko bamera bose ni bamwe ku mugani iyo periode rero nayo muri yibuka nyine y'abayehova ukuntu byari bikaze y'abayehova ndayibuka neza cyane bikaze cyane umuntu akibaza uko bije uribuka ko harimo n'abantu bari banakomeye n'icyo bari badutwaye harimo abantu bari bakomeye harimo abantu bakomeye uriya Murayi izina rye rya kandi nawe yari umuntu ukomeye muri leta noneho baragira nabo biba aferi ikomeye hanyuma muri icyo gihe rero ni nabwo haje ibintu abantu uzi ko muri emerenide nyine bavugaga ko twese turi muri emerenide ko kandi nta ari idutekerereza ari nayo igena ibikorwa tugomba gukora ari ikora byose idukorera byose afite twamera nk'ibitambambuga biri aho ngaho bayobora uko bashaka aho ngaho rero kuri nibyo yise emergence d'espace déguisé d'expression abantu nyine bashatse kuva mu iryo curaburindi ryo kuyoborwa buhumyi bashaka uburyo bwo kugira ngo nabo bashobore kuvuga no gukora uko babyumva niho kubera ikibazo cy'amashuri abantu bashyizeho amashyirahamwe y'ababyeyi noneho kubera nyine iryo vangura rishingiye ku bwoko no ku turere abantu bashyiraho amashuri yigenga noneho bagashobora gushyiramo abana babo abo ngabo nyine politiki ya leta idashaka ko bamera nk'abandi aho ngaho nanone muribuka ko ariho abantu b'abanditsi nabo bashoboye kwishyira hamwe bagakora asosiyasiyo yitwa Ibarwa noneho hatangira murabyibuka abantu nka ba Gasimba François Xavier mu ntuza mu nyandiko ye yise Isiha Rusahuzi murayibuka nyine Isiha Rusahuzi avuga abantu bo muri emerenide nyine ukuntu basahura hanyuma ubwo no muri icyo gihe se Musambi nawe yanditse indi yitwaga Ubwato mu Muhengeri nabyo murabyibuka cyane abo ngabo ni abanditsi noneho na Nkiko ahangaha nawe arahaziho ni specialiste wabo ibyerekeye muvuma associatif ukuntu muri icyo gihe nayo yiyoruganije igatangira kugira gukora ibikorwa hakabaho amashyirahamwe nubwo byose bwa mbere bashakaga ko bikorerwa muri emerendize ariko bakaza no gushyiramo abantu bamwe na bamwe uribuka Budaramani we uriya w'imusambira bamujyana no muri komite santarari n'abandi hirya no hino abo bantu bashaka nyine gukontorora iyo muvuma associatifu kubera ko babonaga ko ishobora kubarenga bakifiteho memizi ukuboko noneho hari n'ikindi avuga icyo kintu nyine nk'isoma cyanyibukije byinshi ni ibyerekeye ibyo yise de la compétition sportive au militantisme politique muribuka ko muri ibyo bihe habayeho ibintu by'amakipe hari amakipe akomeye nka za Rayon Sport Rayon Sport yari imeze nk'ishyaka yari yarabaye namukura ndetse abantu cyane cyane ariko Rayon Sport cyane cyane Rayon Sport Rayon Sport yari imeze nk'ishyaka rwose wabonaga nyine hari amakipe za Kiyovu kubera ko zari kumwe na Muvoma n'ibiki byose uriya Muvoma niwe wari yabigaragazaga nawe yarabigaragaza nyine n'ibiki byose urabuka mu ruhengeri ba Zedi bafite ikipe yabo ya Mukungwa yego uribuka ko hari na Etenseri mu uribuka Panteri na Bantekarije na ba Rwagapirita n'abandi Panteri imeze nka Peri y'ubu ngubu yego imeze nk'iyo ngiyo uribuka bafotse bafite za stiri bakanamufunga fotse kandi azize ibyo
azize ibyo baranamufunze abizize. Donc habayeho ikintu kubera ko na buri perefegitura yagezaho ishaka kugira ikipe yayo rwose, ku buryo nyine abantu bari basigaye bafata ayo makipe nk'amashyaka bagashaka nyine uribuka ko na Murego nawe na Rayon Sport, Murego nawe hajemo ibintu bya politiki cyane, yaranafunzwe yafunzwe kubera ibyo byo kwiyopoza kuri Habyarimana washakaga no kumujyana mu ntuza muri biriya byo muri kujya gukora muri oyuwa n'ibiki byose bafite ibindi bapfa. Ariko urabona ko no kuba yari perezida wa Rayon Sport nabyo byatumye abafana ba Rayon Sport nabo nyine binjira nko mu kintu kimeze nk'intambara ya politiki, nk'ishyaka rya opposition. Yego, ku buryo nyine ibyo bintu byose nyine bwari uburyo bwo kugira ngo abantu bwo kwigobotora MRN. agahotoro kari gahari bavuga bati rwose tugira aho tuvugira, tugira ubuhumekero, tugira icyo dukunda kitari icyo badutegetse gukunda. Sesa noneho rero muribuka ko n'icyo gihe nyine kugeza muri za 90 ariho haje nyine hatangiye kuvuka ibinyamakuru. Ubwo ngubwo byo tuzanabigeraho mu gihe cya multipartisme n'intambara, aho ibinyamakuru byabaye byinshi n'iki byose nyine ugasanga nabyo bigiyeho birwana ugasanga ari ibinyamakuru bidatanga amakuru aya ngaya nk'uko bisanzwe, ariko asanga ari ibinyamakuru nabyo bimirita bimeze nk'ibirwanya ishyaka. Ibyo ngibyo byose rero nibyo Munyarugerero avuga mw'icyo gipande hagati ya 80 na 90, noneho akagera kuri multipartisme n'intambara nako ruzarusha. Ibyo ngibyo natwe ntabwo turahagera, tuzabigeraho mu biganiro byacu bigiye kuza. Muri make rero nuko nguko igitabo cya Munyarugerero ku bijyanye n'iki gika turiho cyerekeye imyaka ya nyuma y'ubutegetsi bwa MRND na Habyarimana, ni ibi ngibi abivugaho. Murakoze. Urakoze cyane Eugene, rwose urakoze cyane. Tunashimire uwo mwanditsi Dr Munyarugerero François Xavier muri kino gitabo cye Réseau Pouvoir Opposition. Kirimo ibintu byinshi, ntabwo byose twabivuga ngo tuzabishobore. Yageze nyine muri uko kuntu izo za rezo nyine uko zakoraga, uko ubutegetsi bwari bumeze, za pouvoir nyine bari bafite ubutegetsi, ndetse n'izo za opposition zagiye ziza zikaza zitaranitwa opposition rwose. Ngira ngo dufite amashyushyu benshi cyane, dore ko abanyarwanda indi ndwara bagiye yo kudasoma. Tubateye amashyushyu rero bazisomere, kandi natwe tuzanyira tugaruka ku byo dukeneye tubivuge. Twongeye tumushimire. Nagira ngo rero nkiko ufate ijambo, dore ko n'ibyuma byari kubujije ntabwo ari gihe. Ufate ijambo nawe ugira icyo uvuga kuri ibyo mugenzi wacu Eugene amaze kuvuga kuri icyo gitabo cya Munyarugerero. Harimo yewe n'ibikorera kuko muri iyo mouvement associatif wari ukomeyemo cyane, uri ku isonga. Ijambo ni ryawe nkiko. Murakoze. Ndumva amugani kuko ibyo mugenzi wacu Ndahayo avuga, na nyuma ibyo aje kuvana muri icyo gitabo cya Munyarugerero, birerekana yuko rwose nk'uko twavuze ko buriya butegetsi bwari mu marembera, kuko murumva ko ibintu uko yagiye abivuga. Wambwira nuko abantu bibagirwa vuba koko. Biragaragara yuko iyo abantu bavuze yuko ubutegetsi nta cyagendaga mbere ya 90, hari abantu kuko nyine nyuma twaje hanze tugahunga, abantu bagakeka ko ngo twari muri paradizo, ariko murumva yuko ibibazo rwose byari byose. Iriya ngoma yari yasenyutse ubwayo kandi ariyo yabyikoreye,
nta bantu bari bakisigayeho kuko murumva bari bamaze no kwikora mu nda ubwabo ni ku bwa mayuya murumva yuko n'ubushiru ubwabwo ntabwo bavuga yuko ari abantu bo mu majyepfo bari babirimo cyangwa se abatutsi bari mu gihugu bajya kwikora mu nda bica amayuya murumva yuko ni mu bushiru mo hagati murumva yuko nta hantu hari nta cyari gisigaye igihe ubushiru ubwabwo bugeze aho twamaze kuvuga ibyo ukuntu mu majyepfo abo twita abanyenduga guhera muri 1982 1984 muri Afurika Gatabazi cyane cyane ko habonetse umwanya wa mugani noneho abantu bagatangira mbese ni nk'ahandi bati ni ibyo nta kindi iriya ngoma iri mu ntacyo tubitegerejeho nta n'imbaraga uko tuzagenda dusunika tuzagenda tuyibuza intege murumva ko haza na crise économique wavuze bya devaluation en fait buriya ingoma zose abayoboke bazo zigomba kubakamira igihe rero nta kintu zikibakamira baragenda iyo bagiye rero numva yuko ingoma iba iguye ubwo rero hagiye haza nyine nk'uko mubivuze ko abantu batangira kubaka izindi nzira ndahayo mugezi wacu yigeze kuvuga iby'amashuri makuru abantu cyane cyane mu majyepfo no mu batutsi banafatanyije bashyizeho bubaka amashuri kugira ngo abana babo bashobore kwiga bashobore guhumuka bashobore kugira ubuhanga bwabo muri tekiniki cyangwa se mu gutekereza birebire n'indi myuga cyangwa se n'ibindi byose iyo no opposition urumva yari imaze kuza yuko abantu batangiye kuvuga bati ibintu by'amashuri natwe reka tuyiremere ndibuka ko bashatse no kuvuga ngo ntabwo bazazemera ariko icyo gihe ndivuga amashuri tuyashyiraho twavuga ati ni kazi kabo twebwe akazi niba ari akazi kakenerwa tuzajya tubaha akazi mu bintu ko abantu barimo gushaka akazi cyane cyane nk'uko abantu bagiye no mu bucuruzi nyine hari abagiye mu bucuruzi navuga tuvuge nk'igitarama nibo bavumbuye Dubai ba mbere baraza bakajya abacuruzi baho ibintu bakabizana forode bakaza bakajya babibika mu giturage barujijwe baza kureba bakabura ibintu urumva rero ubwo haje nuko bwa butegetsi bwatangaga amasoko bwo rutagishobora gutanga menshi abandi bigira mu bucuruzi muri forode bajya kumenya naho ibintu bituruka bigura makeya za Dubai bo batangira kugira wa mugani amafaranga ibintu by'amashyirahamwe nabyo nuko byaje nuko abantu bari bazi yuko kuba muri leta ariko kazi konyine kabaho ariko rero cyane cyane igitekerezo abantu twagiraga turi mu mashyirahamwe muri societe civile nuko twagira ngo twerekane yuko abantu mushobora kurema ikintu kigendeye ku gitekerezo cyanyu kandi uko mwiyorganiza kuko murabizi hari ikintu cyo kuvuga ko abantu bishyize hamwe abantu bo muri societe civile tuvuge no hanze bakundaga kuba bagirana icyizere bavuga yuko bacunga umutungo neza baba babahaye n'ubwo ari byo byagiye biha ingufu societe civile nubwo yenda umuntu yavuga yuko nanone kuba amafaranga yose aturuka za association nyinshi amafaranga aturukaga hanze nabyo byashobora kuzitesha intege
ariko uko biri kose byabihaye imbaraga, babona bakorwa ibikorwa bijya mu baturage, nk'uko nko muri santire iwacu cyangwa se muri banki populaire cyangwa n'ahandi, bashobora gutuma abaturage bashobora guhinga ibirayi byabo. Muri santire iwacu twabishakiraga nk'isoko kandi leta yaribuze, tukareba uburyo dufasha amashyirahamwe ari ayo mu Rukiga, agafatanya nayo mu Nyenduga n'iki. Ibyo bituma nanone abanyarwanda hagati yabo bakomeza kumva ko hari ibintu bafatanyije. Ubwo rero alternative yari itangiye yo kwerekana ko abantu bashobora kwiyubakira ibintu iruhande rwa leta irimo kugwa, kuko nk'uko amugani twagiye tubiganira, nk'uko mugenzi wacu ndahamaze kubisobanura mu magambo make y'igitabo cya Munyarugerero, birerekana ibibazo byari byinshi byerekana ko kuko iyo ngoma yari mu marembera. Ubwo ibyo rero nibyo bizagenda uko burya akenshi bavuga ko ingoma ntago yicwa n'abayirwanya, yicwa n'abayirimo baba bayivuyemo. Uko abo bose bayivuyemo rero, cyane cyane ndavuga abo mu Bushiru no muri za Ruhengeri na za Bugoyi n'iki, nibyo byagiye bitujyana muri ntambara yo 1990. Noneho ubutegetsi buratembagara burarangira, bigeraho n'igihugu cyagiye mu mwijima tuzi wa jenoside na n'ubu. Ndumva rero yuko rwose naba mpagarariye aho ngaho, ubwo itaha tuzabigarukaho nyuma. Urakoze cyane, kandi naho tugana wari ahantu wari wicaye rwose ahantu hirengereye cyane, ubirimo kandi unicaye n'ahantu hirengereye, ibindi utarimo ubiruzi neza cyane. Wari utangiye kuvuga uti, wavuze utafere Mayuya, iyo ntiwari urimo, ntiwari mu gisirikare, ko naho wari uri washobora kubyumva nyine, nk'uko twese twari turi abantu bajijutse kandi bavugana n'abasirikare, tukurikira byinshi. Hari uwanyandikiye inbox arambwira ati, hari ibintu musa n'abirengagije cyangwa mwasimbutse, wenda ari bitari mushimishije mu byo twavuze kuko nzi, ariko hari aho yavuze ati ibintu bya Mayuya ati bibarwe kuri Serubuga na Nsengiyumva, ati Colonel Serubuga na Colonel Nsengiyumva ati bari mu biyagambaniye banica Mayuya, ati Habyarimana yamubabaza ariko aribagirwa Sagatwa. Wanza nawe muvuga ati nibuka neza uruhushya rwo gutangaza ubutumwa bwe, niwe ndazabutangaza ntavuze izina rye cyangwa ndivuze uruhushya, tuzabivuga kuko tuzanabigeraho nitujya mu gisirikare. Ibyo uvuze ni ukuri. Mu yandi magambo urumva ko ari clan yo kwa Madamu Habyarimana. Akandi kantu wari uvuze, turagana ku musozo, dusigaje iminota mikeya. Akandi kantu wari uvuze ni affaire business. Muri iyo business uravuga uti abari bararyamiwe, uhereye abatutsi bari baratangiye kera, ariko n'abanyagitarama kuko bahise bakandamizwa nyuma y'abatutsi barimo. Abanyagitarama nabo rwose bikubitiyeho, nuko benshi banaturukaga muri ya centre y'Abadventiste nayo ijyanye na affaire. Abanyagitarama nabo birwanagaho ko ari wa mbere bazanye amajyambere, barimo n'amajyambere nyine, n'abandi benshi cyane bitaga Bakanyi, n'abandi benshi bakomoka za Gitarama, bagatangira kujya bajya kwirangurira za Dubai. Mu by'ukuri rwose byari ibintu nabyo bishya, ariko hari n'ubujura bukomeye cyane bw'ibyo bisambo birimo ba Serubuga. Bagendaga bati ni mume action, akagenda ati muri participation, ati muri societe yabo bose bikoreye 30% yime, kandi ntacyashoboye. Ibyo nabyo byari birimo, tuzabigarukaho. Mu yandi magambo, hari na affairisme nyine, niyo ugiye muri affaire nye induruburi, ariko zari induruburi ziteye ubwoba, aho harimo no gucuza intwaro baranicaga, harimo yego. Mwibuka uko bishe n'abakarambizi, inkotanyi ziteye, nabyo byose tuzabigarukaho.
n'abandi babacitse batabashe kwica n'abandi babashije kwica muri jenoside kuko byose byaravanze kuko bose nyine niko bari n'ibisambo batangiye biba jene azagenda bigarukaho wenda nita umunsi tuzareba ukuntu bagiye basahura kuko mu mpagasegonda gake babaze nibuke ubuze by'intwaro harya ninde twavuze ngo ni uwuhe mucuruzi twayigira mu ngo yavugaga namwe mwavuze wacuruzaga izo ntwaro harya karuretwa aha hanyuma yashingiye nde karuretwa ntabwo ari we wacuruzaga intwaro karuretwa yarazipakiraga yarazitwara n'amakamyo kubera ko yari afite amakamyo noneho karuretwa rero ni umuntu wari ukomeye munuza muri FPR watanze rwose wayishyigikiye cyane muri ibyo byo gutwara ibintu byayo n'iki byose ibyo gutransporta byaba ibyo by'amabunda byaba n'ibindi byose bashaka gutransporta uzi ko nyine bagiraga nabo bari bafite ukuntu bashaka ibintu byo kugira byo gutunga ingabo n'ibiki byose ibyo ngibyo amakamyo yari ahari karuretwa rero ntabwo ari umuntu wari woroshye kubera ko karuretwa ni umuntu ubundi urazi muri biriya byo mu kinyarwanda iyo ushingira ntago ari wowe ushingira umukobwa wawe urabona rero uriya mudamu wa Kagame ise ni Murefu ariko Murefu ntabwo ari we washobora kumwishingirira karuretwa rero niwe washingiye ni wumva karuretwa uziranye na Habyarimana uziranye yego nyuma yaho rero inkotanyi zirateye abantu barishyuye wari uvuga feri nyine yabirwanagaho baza Gitarama n'abatutsi ariko hari na ferizmu y'akazu ku isonga wowe wibagiwe Rwabukumba na La Centrale mu magambo leta muri leta ubwo dusigaje iminota itatu reka ngarukira aho ngaho urakoze cyane bityo mu by'ukuri ko igihugu cyatewe nyine harimo inda nini y'akazu harimo cyari cyarashize harimo gukorana n'abazagitera bakanagifata nyine ibyo bapfuye ubwo nibo babizi cyangwa natwe tuzabisesengura kuko natwe ntabwo tuyoboye gusesengura ibyo byose rero abafite mu by'uko abaharanira nyine ko ngo abakotanira umurage wa MNDCD tugomba kubumvisha ukuri kuko uku niko kuri nagira ngo rero nshuti nagira ngo mbashimire Eugene na Nkiko nashimire inshuti zikomeje kuza ari nyinshi kutwumva ndetse ziduha n'ibitekerezo Eugene nta kantu wenda wifuza korezaho umunota umwe wafata ijambo gasoza yego warangiza nabyo nta jambo rihambaye nari mfite ryo kongeraho nagira gusa no gukangurira abanyarwanda niba turi muri ibi biganiro ntago ari ibintu byo kwiganirira cyangwa byo guta igihe ni ukugira ngo tubumve RND Mouvement Révolutionnaire National pour le Développement twishimire ibyiza Perezida Habyarimana tugiriye Président fondateur wa mouvement révolutionnaire iharanira amajyambere y'igihugu amahame y'iremezo ry'icyo cyiza n'ukuzamura igihugu ku buryo bunogeye abaturarwanda ku buryo buvuguruza ibyariho ibyo bigakorwa n'abaturagihugu ubwabo kandi akaba ari nabo bigenewe amahoro n'ubumwe bw'igihugu mu butabera n'uburyamire nibyo
tugafatana urunana umugore n'umugabo cyane rubyiruko inshuti Rwanda yacu ingoma ya Habyarimana mu marembera umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda Aferi Gatabazi niyo twibanzeho cyane. ubu ngubu rero turangiye kino kiganiro twari tugize ibyuma byari bitengutse gatoya ariko niho tukirangirije kino kiganiro. ni aho utaha.